Aqui, ó. Hakwiye umugakazi y'umugore harya yo ibikora gute? Ni gute yisanze ahantu hameze gutya, hasa gutya? Njyewe ndi mu buzu bupfundapfunze, wari mu bizu bimeze gutya koko. Ariko arabeshya, ntago sha, arabeshya, ntago azarumvanamo pe. Urabona ibikadesitara arahennye, yumva mbega yaragezeyo ari we mugore ku isi wenyine, uruta abandi bose. Yewe, nanjye ndarusenya tu, rusenya. Rugeni, Rujeni, umeze, my love? Siko wanyanze? Ntabwo nakwanze, sweetheart. Ntubona ko mba naje? Kama nawe. Ariko se narakwanze? Wowe wabaye nk'igicumbi cy'urugo, ntujya usohokamo hano. Ariko ubundi barakuroze, bakuboheyemo hano cyangwa? Ese uje kunsomera uburyo nsohoke njyahe? Oya, ntabwo ari ukugusomera, ariko banza warageze muri ibi bizu, mu majaride n'ibiki, ukumva ko isi ari aho igarukira, ukumva ko nyine wageze iyo ujya, nta kindi kintu utazi kuri iyi si. Ariko Ruje. None se undi uragira ngo nkore iki? Nta kintu na kimwe mvuze. Uragira ngo njye nkore iki? Nta kintu na kimwe ubuze. Wibwirira amakuru yawe aho. Amakuru ndawe, oya, ayanjye buyihoreye. Kuko njye meze neza pe, meze neza nyine bisanzwe. Ndabibona pe. Ahubwo se Ruje, reka nkubaze, nk'ubu uri mu biki? By'ibiki? Ariko uruzuye mu mutwe wawe? Nta kibazo na kimwe mfite. Nta kibazo na kimwe ufite? Uri sure ko nta kibazo na kimwe ufite? Ntacyo pe. Ruje, uheruka gusohokamo hano ari ryari? Nsohoka njyahe se? Usohoka ujya he? Abandi bajya he? Ntabizi se, mujyahe nyine? He, ibaze ko umara umwaka ugaramyemo aha ngaha, utazi ibipfa, utazi ibijya mbere hanze, utazi ibyiza bitatse u Rwanda, utazi uburyo abana turimo turya ubuzima, ngo warubatse, ngo umugabo akugize neza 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 neza, akugize nk'umukozi wo mu rugo. Ariko abakozi ndabafite. Ndabizi ko bafite. Uretse mba nicariye, nkaryama, nkafata ko kunywa, nkirira, ubuzima buraryoshye, bumereye neza, nta kibazo na kimwe. Ubu wumva waragezeyo? Cyane. Wumva wishimye? Cyane. Ruje, nkwegere kugira ngo Ariko se mbanze ibyo nkubaze, mvuga icyo nicyo ubyumve. kikuzanye? Ndi kumva ntazi Ujya ibintu uri biba kumbwira bindya. bikuzanye. Uzi ibintu narayemo? Waraye mu biki? Yewe data we, mbega ibyishimo we, mbega ibyishimo we, mbega! Ariko narumiwe. Nk'ubu reka nkubaze, uheruka guhura n'umuntu wo hanze ryari? Mumaze iki? Wo kumara iki wowe? Mumaze iki? Mumaze iki? Uzi utwana turi aha hanze uko tumeze? Uheruka gusohoka ryari, ngo byibura usohoke ujye aho abandi bantu bari, ujye mu kabyiniro wishimishe, uryoherwe? Agaki? He, akabyiniro. Ese wowe ujyayo? Njyewe? Umugabo se umusigaye? Umugabo, ibyo se ntibicyo umubwira. Njye se ndi wowe se? Njyewe ndi wowe? Ariko none Njye ndi ariko wowe noneho umugabo azirika? Se shitani yaguteye hehe? Shitani ntera. Madamu, byuka, kanguka, nkwereke uburyohe bw'isi. Kubaka se, njyewe hari isezerano Imana yampaye yuko ngomba kuguma ku mugabo umwe kugeza mpfuye. Shaka bangahe? Shaka bangahe? Ngomba kugira uwo mu rugo, nkagira n'utwana duhiye, utujya utwo bita utujya, utwana duhiye, ababogari derasizo, babandi b'ibituza, abana bakoze imibiri, abana, umwana wambara ukavuga uti. Garukiraho. Ngarukiraho? Nta soni ufite? Uje, reka nkubwize ukuri, mu bantu nziranye nabo, mu nshuti zanjye magara ngira, urabizi ko uri uwa mbere, ariko urantenguha. Ahubwo Urantenguha. ndabona utangiye kuntenguha ari wowe. Gute? Uko nagufataga n'uko nakwizeraga, vane nubwo buzima usigaye ubayemo. Ubuzima nsigayemo? Iki kigabo cyawe gifite amamiliyari, wagiye ucyaka byibura nka miliyoni ya pocket money muri weekend, nkakwereka ahantu tujya tuyigira kwiryohereza. Kubyina ngo Kubyina. n'abagabo ngo bafite ibituza. Yewe we, mu ma house Bagize bate? party, uraryoherwa, ukanywa, ukabyina, ukibagirwa stress z'urugo. Nta Nta stress z'urugo mfite. Nta stress z'urugo ufite gute? Reka reka. Gute? Ntazo. Gute warageze muri uru rugo ukaba nk'igicumbi cy'urugo, ukaba nk'umufungwa? Uzi ko wabaye nk'umufungwa? Uzi bagenzi banjye ukuntu babambaza: "Ese wa mushuti wawe ko atajya asohoka ngo ajye aho abandi bari?" Ko noneho shama, ubwo icyo nicyo cyakuzinduye? Reka sinakubwira, izuba ryose riza ari kumena agahanga ngo uje kumbwira ibyo. Ngaho mbwira. Aheruka kuguhindurira imodoka ryari? Ese imodoka iyo yakuguriye uyimarisha iki niba udasohoka ngo ujye n'aho abandi bari? Njyana guhaha, nkajya gusenga, nkagaruka nkibera hano. Ariko Mana we, iyo uba utari inshuti yanjye nkubwiye nti uri igishwi, uri injiji, uri igicucu. Sindanabonaho umugore ufite ubwenge buke nk'ubwawe koko. Ariko hari akantu wari uvuze kamwe numvise ngo ko gusohoka, ariko wenda tugasohokera nk'iyo ku mazi. Njya numva abantu bavuga, ariko nabwo nyine nzabisaba umugabo anjyane. Hari ukuntu njya numva ngo basohokera ngo ahantu nimba ngo ari ku mazi. Ntabwo nyumvira, ni ukuri kw'Imana. Anzanjyane nanjye Nyumvira ndebe. pe. Ariko ibyo kubyina byo sinanabizi. Ni ngombwa se ngo igihe cyose Sinabyishoborera. ujye uhora wihambiranye n'uriya mugabo wawe? Ni ishakoshi se? Eh, Ni ishakoshi? Nakijyana gusa ko ntanahazi namenya nca hehe ninjira Simpari. hehe, Sindi bigenda inshuti yawe, sindi inshuti yawe magara. Eh. Ni hehe ntakugeze? Ahubwo numva ntangiye Ayo mazi kwikemanga. Ayo mazi turajya kuyakora hirya ko ahantu abana barira ubuzima ari mu tubyiniro, ahantu abana barira ubuzima ari mu ma house party. Ukagenda nawe ukaryoshya, ukaba wanamara n'iminsi 2 Yego turimo ye. turyoshya, ukamubwira uti Yego ye. Uzi n'ibindi, ukamubwira uti nari nagiye kwa Vanessa, twari dufiteyo iminsi mikuru, cyangwa se nyine twari turi mu bintu ama party. Oya, ntukamubwira ntabwo wamubwira ama party, ahubwo ukamubwira uti hari ibyo nari ndimo mufasha, niyo mpamvu ntari mpari. Gusa buri Iminsi 2 buri munsi yagutwara mfite iki? ibintu byo kujya nza kugufasha. Tuzajya duhimba n'ibindi. Ariko ubundi ubwo si uburara ushaka kunjyanamo? Uburara? Ariko uburara ni ibiki? Uburara ni Si ubwo ibiki? nta soni ufite? Isoni z'iki? So hajya ugira umugabo cyangwa nibeshya ahari? Umugabo wanjye se Uracyabana ntabwo muzi? n'umugabo? Uracyabana n'umugabo? Mbana nawe nyine. Arabikwemerera? Abinyemera se? Njyewe niwe nsaba uburenganzira se? Yarambyaye, ni papa wanjye se? Aba ari hehe? Aba ahennye, ajya mu buriri agahena, Ubwo se umugabo agasigarana n'abana be. Njye se ndi umuzamu we? Se Cyangwa abawe se wowe? Ni abanjye, narababyaye. Ubwo se nimba utabamenya uri nyina, ise niwe ubamenya, ko tuzi ko nyina Ruje. w'abana ari we ubitaho mbere? Ruje, urantenguha we, urantenguha mu buzima bwanjye, nkumva navuza induru nkahuruza karitsiye yose. Ariko Kuko ushobora kuba ufite ikibazo cyo mu mutwe. Nta kibazo cyo mu mutwe na gito. Nubwo watangiye ari njye ukibaza, ushobora kuba ari wowe ugifite. Reka nkubwire, ubu ninkubwira uravuga ngo ni ishyari. Ndabizi umugabo wawe afite ibifaranga byinshi, ariko ibyo bifaranga nutabyishimamo ukiri muto ugido, reba ukuntu uri mwiza, utemba itoto, ubwiza urimo urabupfusha ubusa, uraburyamishije. Uri Ese nk'ubu uri ubwiza mu afite biki? ko ari ubw'umugabo wanjye, ni ubw'abagabo bose? Umugabo wawe, umugabo wawe biki? Umugabo, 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 umugabo yabaye umugabo. Eh? Ariko ni ukuri ni umugabo, kandi turabizi umugabo yubahwe. Umugabo yubahwe. Ibyo bintu aho butangiye, abo bagore ujyamo batangiye kugushuka. Banshuka iki? Banshuka Vane iki? Ndi umwana muto. Ejo utazaza undirira ko umugabo yakwirukanye cyangwa wasenye. Byanyira. Uzabage. Yashaka Wifashe. akanyirukana. Uzaba Abagabo hehe? Abagabo ni bakeya muri iyi si. Uzi abagabo sawa. baba banshaka? Uzaze nkwereke, wowe uzaze nkujyana ahantu Kare nkwereke. kajyana iby'iwawe. Banza Reka, wumve. reka, reka, Banza reka. wumve, uze gushaka uburyo aguha amafaranga, sibyo? Tujye muri shopping, dukore shopping, ugure utuntu, tugere aha nyine turi sexy, urumva? Twerekana ya ma taille yawe, urumva? Turi sexy, ugure akantu kagera aha, dore ko nta n'inda ugira, ubundi ngukorere aka maquillage, ubundi dusohoke nkwereke uburyo abagabo bari Njyewe, busare bakayayana. umuntu Ibi w'umubyeyi, modoka. uretse gato, umuntu w'umubyeyi nambara akantu kageze aha. Bivuze iki? Bitwaye iki? Ndaca he? Ucayeho iki? Sha, ibyo bintu ntabwo ari byo. Nimba ari no kujya wambara, uragayisha umugabo wawe. Ngaho nyumvira noneho, wowe ufite n'imodoka, njye ntayo ngira. Ariko urumva nyine ko uramutse wambaye utuntu turi sexy tukwerekana ko uteye neza, mbega aribwo waba uciye nk'amabere. Cyane pe. Ese ibyo bintu ko umugabo atabinziho, nzamubwira ko nabikuye he? Ni ngombwa se ngo ubimwereke? Uzajya ubyambarira aho tugiye, nugaruka Hey! nushaka wambare Hey! bya byenda byawe ibi ngibi nyine. Ariko wanjyanye mu nkuru ndi kumva zitanashinga zitanabyina. Sinanakwakiriye, nkuzanira iki? Ikibazo, uri inshuti mbi. Ni njye nshuti mbi cyangwa uri inshuti mbi? Ni wowe nshuti Ndabona mbi. uri Mbwira. guhinduka. Shaka kumenya abagore mu bana baguhinduye, bagushyizemo iyo myumvire. Nta bagore bashyizemo iyo myumvire. Njyewe ndakubwira nk'inshuti yawe magara. Niba utanyumva kandi ndigendeye, unyakira se? Bakubwiye ko nishwe n'inzara. Bwamure. Umunsi washubije ubwenge ku gihe, wumva ko ugomba kugendera kuri nuza rythme y'abashuti bawe basobanutse, uzambwire, nzagaruka mu rugo. Shigenda tu, nimba ari n'ibyo bikuzanye, ntuzagaruke hano. Uzabireke. Nta soni, mugore mubi gusa.